Yes, nk'uko nabibabwiraga ejo, bigaragara ko ino filime izasohoka ejo, Inzira y'Umusaraba tayari yamaze gusohoka. Ku bantu muri tayari rero, mugende muyirebe, imazeho amasaha 3, natinze kubaha video, gusa munyihanganire, mugende muyirebe rero. Kandi ndabizi ko abantu mwayirebye muvuye hano iwanjye, ndabizi ko mwayibonye ko ari nziza. Ko nanjye ntabwo njya mbaha ibintu bibi, mbaha ibintu byiza, ibintu bigaragara, binafite fact. Ikimenyetso cya mbere, hari abantu bampamagaye bambwira ati: "Ino filime waduhaye ni nziza, komeza uturebere n'izindi nziza nk'izi cyangwa zirenzeho, ukomeze ugende uziduha." So rero n'abatindiye, mugende muyirebe, ndabizi ko namwe muri buze kuyikunda, ubwo tuzongera kubonana ejo, munajye mukore subscribe rero. Niba uri na mushyashya kuri ino channel yanjye, nagushishikariza gukora subscribe kugira ngo uzajye ucikwa na filime nzajya mbagezaho cyangwa izigiye gusohoka nzajya mbagezaho. Ndabakunda rero, naraye mbonye na SMS zanyu mumbwira ati byari sawa, mukomereze aho rero, nanjye ndabakunda cyane. Bye bye rero, mugire ibihe byiza.